mon général. Papa Siteri, urabemeje. Ba général, urabeguje. Ngo ushyire mu mugongo, ngo ushyire mu bitugu, ngo ushyire mu mugongo, ngo ushyire mu bitugu. Ni mu bicu general, general. Oh, yeah. Ni mu bicu general, general. FPR igenda dore ngeza hantu. Ikinyuma cyawe genda dore ngeza hantu. Tekenika ryawe genda dore ngeza hantu. Ubwicanyi bwawe genda dore ngeza hantu. Ububeshi bwawe genda dore ngeza hantu. Ngo ushyire ku gatebe, ngo ushyire mu rukiko, ngo ushyire ku gatebe, ngo ushyire mu rukiko. Mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako nkuko bisanzwe rero ndashobora ngo tuganire ariko masaha yanjyanye bibaye saa munani minota 40 za hano muri Houston Texas ubwo ni mu gitondo nyine ku tariki ya 18 z'ukwezi kwa 9 2022 ubwo rero ndagira ngo tuganire kandi tuganire nyine nk'abafasha gufata umwanzuro ntabwo nzagenza kuganira hano nje kugira ngo mbembereze cyangwa se ngire uburyo nza kwitwara nk'umwana mwiza nk'umwana wize katigisimu nk'umwana wize simbizi sinzi ko nabivuga ariko rero ndaje kwa ngo tuganire kandi twiyubaka nibyo bintu nshyira imbere buri gihe ntabwo mba nje kuganira hari unje gusiga utuvuta kugira ngo wenda se yambabarire ngirire impuhwe hoya fite umuremyi wanjye n'umwe uhoraho nyirebiremwa niwe wenyine antiza aka kanya ni nawe untiza umwuka wo kuvuga ibaza guhaye byose ariko akakwiye mu mwuka ntacyo ntabwo nawe ntabwo waba uriho n'ubundi umuntu agiye aragenda ibintu bigakomeza ntabwo nshaka kubaho uko ngukorera reka mbaramutse rero kandi mbifurize amahoro y'Imana mbifurize gusinda mbifurize ubutwari mbifurize gushira ubwoba kuko turasumbirijwe mbaramutse aho muhereye hose ku isi cyane cyane nyine hariya hahandi nababwiye na Tayiruzogi hariya nakuriye zakiziho inyakabuye hari abantu inyakabuye ejo banyandikiye rwose barambwira ati ariko koko urahibagiwe aka kanya isoko ry'inyakabuye rero narayitundaga cyane rimwe na rimwe muri wikende ndabaramukije ntimugire ikibazo rwose ntacyo mfa namwe inyakabwe nde mwese ndabaramukije ubwo nyine mwabivuze mpita nibuka ko no mu masango ahari mu masango niko kayira twanyuragamo ndabaramukije mwese aho hepfo kwa Mutama Jean Marie kwa basaza batwigishaga ba rwamenyo n'abandi bose ndabaramukije rero mwumve ko ntabwo byose nabyibukira rimwe ariko akenshi mapu y'ahantu hose kirenge cyane cyakandagiye ibihari habe mu Burundi habe muri Tanzania habe muri Kenya habe hano ahangaha muri aha muri Amerika ahantu hose states zose nagenzemo ntabwo ushobora kumbeshya ngo hano hitwa gute ngo bimeze gutoya byose mba mbifite abantu muri Colorado aho ndabaramukije muri Kentucky ndamukije abantu muri Missouri St Joseph ndamukije abantu muri Kansas ndabaramukije mwese ndabaramukije abantu bari aho ngaho Buffalo ndabaramukije mwese mumve ko rwose mbibuka abantu bari hano hejuru aho ngaho Oklahoma ndabaramukije nuko mba mvuga ngo ni hano hejuru ukagira ngo nano hafi abantu bari yoko mu Texas Victoria aho hepfo ndabaramukije mwese mumve ko ni kagasimba kagasirikari kabaramutsa ubwo rero hari abantu nibagiye muri Colorado Grill na Denver ibyo bisagara bibiri narabitembereye
ubwo rero bumve ko nabo mbaramukije. Ubwo rero ntabwo ngiye kujya kure, ntabwo ngiye kujya kure, reka ahubwo mbabwire ko ikintu cya mbere tugomba kurwanya ni ukurwanya ikintu cy'iterabwoba ridushyirwaho. Rega hari ikintu, hari ibintu byinshi cyane njya nibaza, nkibaza ahantu ubwoba buva bikanyobera, tugahora twitwaye nk'imbagwa. Umuntu akajya kuri televiziyo akavuga ati nzakwica, ati nzabica, ati ahubwo ti mugende mu mahige mubice, nawe ahubwo ugatangira kuzana amagambo, ugatangira kuzana amagambo rwose yo kwerekana ko uri umwana mwiza rwose, ko wowe ati mbabarira rwose, bisa n'aho rwati mbabarira rwose sinzongera. Ntabwo ari politike turimo. Niyo mpamvu mbabwira ngo abanyepolitike kenshi ntabwo hari ibintu tudahuza. Ndabumva mufite umuzigo w'amategeko ababoshye, ariko amategeko y'ibicupuri atabaho kuri iyi si. Amategeko atabaho kuri iyi si. Mwabwo rero hari ibintu mukinisha. Umunsi umwe nigeze kujya mu rukiko, nigeze kujya mu rukiko hano muri Amerika. abatanze sisiteme y'isi muransetse. Umunsi umwe nigeze kujya mu rukiko, ngiye kuburana ko nanze gukundana n'umukobwa. Kwa kundi ujya muri kampani ugahura n'umuntu ati hayi hayi, ati bimeze bite, ni sawa, ati noneho wajya kwicara muri ntuze muri cafeteria, uricara wa muntu araje asanze nifitiye sinzi utunyobwa nandi kwinywera, sanga ndi kwinywera nawe aricaye, mbona asa n'umuntu udafite icyo ndabandi genda ari kuri mashini utorekamo aragatora. Ngaho nikoze inzira ndi gukoreraho, imashini ndi gukoreraho hari intera nka 50 feet ibirenge 50 uvuye hakorera, hashira akanya nkabona araje nkagira ngo ni bya bindi burake, yewe uzampa nimero ya telefone nzayigo undi munsi kutampa ya nimero ya telefone. Ngaho nimero ya telefone ndayimuhaye. Murake yewe uzaza kunsura ze muri weekend? Reka da, ibyo mbabwira byambayeho sinagiyeyo. Umunsi umwe ntahari saa 8 z'ijoro, ati rero ati tugatahana, ati reka da, byatumye njya mu rukiko avuga ko namuvunye akaboko, azana n'ibipapuro. Kumba afite indi kampani akoreramo yagize impanuka bamuzirika ku ntuze bya bindi izi bandage muzirika ku maboko n'ibiki ntumbaza, ati impamvu ntaje nyiye yoheje picha yoheje manager. Ubaruje ntiyamenya ko muri kampani babazi neza ahantu inkamu zawe zituruka kufite akandi kazi. Bahamagaye kuri FedEx, yakoreraga muri FedEx, ati ni akabazo kabayeho ati ariko nta kibazo azorohera. Ngaho bamubwiye ko ariko bimeze ntiyicaye, turabona indi ya nyana y'imbwa yaragiye ajya mu rukiko, nawe ndabona ati ngomba kugenda rero mu rukiko. Nama kampani nakoraga bati ti makoro yero ti ati nitumubura kuri line hano araza ko hari ikibazo. Ndavuga nti njye nshaka kujya muri koti ubundi akazi kanyu nkabasubize. Ngo yangu urabona ngo umuro yango yaguhenda, umuro yarampenda mw'ibiki ko nakoraga amafaranga. Ngo nuburetse ngo 2 weeks ngo none ngo uloya wacu azaze mujyane nta kibazo. Ko byumvikana se ibimenyetso byose ko mwabimpaye ngo ya. Oh okay. Ndabategereje. Ndagenda. Wa mukobwa ntiyaje. Wa muzungu ntiyaje mu rukiko. Ngo igendere. Ngo ataje igendere. Amategeko n'ibikangisho by'isi iyi ngiyi twicayeho, usibye n'abandi bafata imyanzuro, ariko amategeko mutinya ntacyo avuze. No kumbwira itegeko ry'u Rwanda uwarimbereza mvuga ngo ni rimwe, ni igitabo nyamukuru
nagishwanyura cyangwa nkagitwika. Umuministre arajyaho akavuga ko bagomba kubica, ni ministre ntawe umutangiye ikirego, n'abadepite abasenateri baricaye baraturamye. Umudepite akajyaho agacira umuntu urubanza ngo arakabwira yagiye, ntihagire uvuga. Umuntu agahagara ati mugende mubahige, bya bihutu bya bindi by'ibicucu mu mutwe byicaye muri parloma no muri sena na he hose, ntacyo bivuze. Mategeko avuze iki? Ariko hari ibintu mudahereza uburemere. Iyo umuntu akubwiye ko agiye kukurimbura, uba witeguye iki? Mugende mubahige mubajagajage, abo bamwe tubajyane mu nkiko, abandi bishobotse dushobora kubakora ubundi bufindo. Warangiza aboherejwe warangiza kumbwira ngo hoya dekrekeke jyewe mako ngomba kugenda, ntabwo ngenda bya bindi byo kwikanga. No, ahantu ngiye mba mfite target yanjye, ngiye nicyo ngiye kuwakora, mba nizeye neza umutekano wanjye, kandi nagushatse kuza na bya bindi nta kintu mbava ngo ngwike. Abantu barashize, ikigo nk'akabarebe kikajyaho ngaho ngo ni ibisigisi, ariko murumva ku gasuzuguro ngo ibisigisi ngira ngo tugomba kubirimbura. Mwarangiza mukanza no ngo amategeko kwiyubaha kuvuga ibiki yabivugiye kuri internet, right? Hari inkiko mwigeze mubona zimutumizaho? Mese ibyo avuga ntabwo babyumva. Nitumara gusobanukirwa ko neza ikintu bita genocide cyacuriwe hano aha nicaye, kigakoreshwa hariya kugira ngo inyungu z'abakoloni zigerweho, niho muzatsinda. Ariko niba mutarasobanukirwa ibyo ngo tubambike ubusa imbere y'amahanga, ntibishoboka. Hari umunyamerika uburara, nta munyamerika uburara, ntawe na mayibobo homeless ntiwamuha ibiryo ngo abyemere. Ibiryo hano ni ubuntu. Iyo umaze kugera ku cyiciro cyo gusaba ibiryo ubibonera ubuntu, yabura umwanya wo kubirya gusa, ibiryo birahari. Niba umuntu akubwiye ati amazina yaba yitwa uko, we ntiwitwa Kabarebe, ntiwitwa kande, utwo tuntu tw'udusajya, uzi ko witwa Nyiranzamurambaho, Nyirankomeje Imana, Mushimiye Imana, Nizeye Imana, Atanga Imana, mbabwire hari ibintu. Niyo mpamvu twagwanya ubwamba macuri. Ntabwo nshaka kwica, kandi uzi neza ko baje kukwicira umwana, baje kukwicira umuryango, baje kukwicira abavandimwe, ntabwo ushaka kwica. Kubucucu ni ubucucu bwoko ki? Ibyo bishobora gusora mutwe wanjye? Wenda se tuvugishe ukuri. Kare hirya ejo twari turi mu kiganiro ku ikamba, mbona barikanze barajugumiye pe ati mbi navugiye hano ni mbabwize ukuri, buriya ndabakunda ndanabubaha. Niyo mpamvu nababwiye ngo hari imishinga turi kujyamo idafite icyo itumariye. Umushinga nyamukuru ni uko abana nabyaye n'abo nzabyara bagomba kubaho batabayeho mu bwoba. Iminsi narayimaze kwe, iminsi narayimaze. Umunsi umwe narimvuye he, banza narimvuye nayimvuye Nyakabuye, musoko Nyakabuye, miliyari ndakuramukije kwa Nyirabadeye ndakuramukije. Icyo gihe yari afite iduka Nyakabuye, noneho nkaza kurangura ayo makayi nyatwara i Burundi, makaya Flamingo, ndabyibuka icyo gihe Abarundi bari murambarigo. Ndamanuka rero nigendaga n'amaguru, ndamanukanije bukiri Burundi, abahazi barahazi kuri Ruhwa n'Inyagasambu,
ndagenda ngeze imbere umugabo w'umusinzi yari yagiye ukanywa arambwira ati nyamara wowe epfo mbonye bimeze nabi ushatse amakaye yawe n'abo bahungu bawe mwayatura ukaba urebye uko wigenza amakaye nabwiye abahungu ati tujye mu gahuru rero hashize nk'amasegonda abiri amasasa batangiye kuvuga umugabo wari imbere yacu wa musinzi yamubwiye arabyirengagiza aragenda simbizi niba yarahaguye niba atarahaguye ikindi gihe ndabyibuka muri iyo nzira n'ubundi hari muri 95 na kangahe nari mvuye n'ubundi nyakabuye nca muri ya nzira noneho njya aho umuryango wanjye wari uri mu buhungiro i Burundi ibintu byo kwanga kwihisha ngo kurara mu gihuru ntabyo nari naramenyereye kumva abantu bararyama kisi n'abanaga nabo ubuzima bwose naragendaga kwa nyokuru wanjye nkagaruka kubasura mbasanze Burundi mu miryango kumva abantu baritegura kuzuba bagakora ibyo bakora bakakarima bakagira gute nijoro bakajya kuryama mu gihuru nyema koko ari ibintu nzabishobora nuko rero umunsi umwe niyo mpamvu namenye ko abantu ni inyamaswa abantu bamaze kubibikanje noneho baravuga ati ngabo baturutse ngo abatutsi b'i Burundi icyo gihe abasirikare b'icyo gihe bari inyamaswa ukumva n'inkotanyi nyine gutemagura n'ibyuma noneho baranta bari bazi imyobo basesera mu gihe ntabyo nari nzi iryo joro nibwo nari mpageze sinamenyere kuryama muri ibyo ngibyo ibyo twitaga kusha undi muntu nawe ari guhunga mbona yansatiriye mvuze induru ati ba abantu bose baraciceka wa muntu nawe ariruka no ageze imbere arivuga ngo ni naka ngo numva batangiye kuvugana bakomunikana ariko sinumva ibintu bari kuvugana noneho umutama w'umurundi twari turi kumwe icyo gihe ahita amfata ku munwa arankurura amvana anjyana ngo kirazire kizirizwa ngo niko bigeze nko mu masaha 8 y'ijoro ati bari bazi nyine ko abo bantu bagiye bigushyira nka saa 9 nk'aya masaha kweri ndi gukorera ikiganiro ati kirazira kiziririzwa ati nta kuvuza urusaku nta gutaka ye ati uremera bakakwica ati kugira ngo ukize abantu ahubwo wa wundi wasakuje ni uta ukirije abandi kugira ngo abari aho hafi bamenye icyabaye none we umuntu ntumenye ukuntu akugezeho aguteye inkota cyangwa aragufashe ntunavugije induru akunihure agenda mihure n'undi ndababwa ntegerere ibi ntabwo nabishobora ibi ntabwo nabishobora kwira namaze nk'indwi zibiri mba ndahavuye n'isura iyo narindi kubera ko ntabwo njyewe nshobora kubaho mbayeho nk'inyaga kandi ndi umuntu niyo mpamvu mba ngomba kuvuga aho bishoboka ngakora ikiganiro cyo kwikanga nk'uko nabibabwiye ntabwo nagiye kugira ngo mbatobere ahubwo mako mvuga uko mbona ibintu n'uko ntekereza nimuhaguruke mwubake igisirikare abana bari muri sadek muri ibyo bihugu byose umusore wese ufite imyaka 15 w'umuhungu agomba kuba ari kwitoza gukoresha umuheto umwambi ibyo bintu mubivemo by'ubucucu ntabwo ese bashiki bacu na ba mama na ba masenge n'abandi bazabona bafite ubwoko bw'abantu bungana gutya babayeho mu bwoba biteguye gupfa mwebwe twavukiye iki twavukiye iki niba umwana warashidi avuga bakamushimuta abandi kandi ngo ntiyakombye kuvuga biriya ni ukutubwira ngo duceneke n'undi uzavuga ntibishoboka bakomeze baze batwara umwe kugira ngo tube abana beza gusa kiriya gikorwa cyambabaje kuba bariya abana babuze umuntu bagira inama nta kuntu umuntu aguhamagara n'aka kanya ntimuratubwira uwo musore ufite YouTube channel amazina ye
tubanze tumenye imva n'imvano umusore ninda ngira gute ikindi mwirinda abana bafite base bafunze narabibabwiye ibyo bijyana ndabikora buri munsi kuko nibo babyinishwa nibo bakoreshwa ngo hari base bakoroherezwa akajya gusura se agasanga baramudimbaguye kugira ngo bamukoreshe tugomba gukora ugomba kuvuga ibi ise nawe ati yewe ti muri iyi minsi nari mfite agahenge kubera iki wa mwana ari gucinya inkoro ntabwo wabamaze kumfatira umuntu ku karengane ngo umushyire hariya ngo sigare no nsigara nshaka izindi nzira z'uko nta wundi muntu wanjye uzajyanayo uri hariya we mufata nk'uwapfuye mwirinde abana bafite base bicanye mwirinde abana bafite base bagize gute barenganye mwirinde abana bafite base imiryango yabo iri mu mabohero niho bakoresha hari ibindi bigo by'injya mbona hano ahangaha ukabona ikintu n'ikirekire kirakuza ariko ugasanga ibintu kivuga simbizi ahantu bituruka ibyo byose tuba tuvuga ntabyo baba bazi baba bari aho ngaho gusa nk'ibipoto biri aho ngaho kandi barahunze mukagira imana ishyano riragwira aho nari ntambikiye gusa sintambikiye cyane nanze kurenga kuri icyo kintu ntakivuze cyabariye abana tuzahora dutaba uratabaza nde uwagushimutiye niwe wagize gute niwe ugomba gutabaza muri ibyo bintu bifite sense mumbwize ukuri ibyo bintu mwumva bifite sense kubera ku buryo umuntu urabizi neza ugushimutiye ni inzego zashyizweho na leta n'iya leta niyo yashyizeho ayo mategeko wongere ujye kumutwa nyine ikibazo uraregera nde nuko ubutegetsi bugomba kuvaho nta kindi kindi ntabwo twavukiye gutega gatwe ibyo bakoresha ni amaboko batwica buri gihe amahanga rero ntacyo bibwiye ayo mahanga niturangiza tujye aho ngaho ngo ibyo ntibivugirwa hano no mbabwije ukuri ahubwo ndi mu nzira ngenda ntabwo twaguma uku nibishoboka ko umuntu wahaze wajyanye kuri matora nk'iyamako wanyweye nk'amako akarya nk'amako biri kure cyane kugira ngo umuntu azatekereze ko igihugu kigomba kurwanirwa ibyo mbabwira ni ukuri umuntu yiga kurwana iyo amaze kubona ko bimugezeho nyamara twakagombye kubisoma mbere y'igihe twati uriya yarenganye ni igihe bagiye kugeraho ibintu by'amafilozofi mubivemo ibintu by'amategeko mubivemo bimaze gutera abantu umutwe kimwe ni ukwiyemeza tugasigara twambaye inshocera byose tukagurisha abari mu gihugu kwitaba n'aka kanya ariko ubushobozi ntabwo kwitandukanya n'intora hiri sinshaka kuzongera kuvuga ngo hari umuntu bishe ngo barashe bashobora kukubikira ariko bakwishe baguhaye uburozi bakurashe mwagiye kusangira mwagiye kugera ibyo ngibyo mbe ntabwo nirwa mbaririra banze kumva none rero ntabwo tugomba buri munsi tubaho twigura aho kwigira ngo twegure intwaro tugahora twigura tugendera ku magi nyamara uri kukwica hariya bari kuvuga n'ibirenze ntimwabonye ibya kangondo se ndetse umuturage wa kangondo namurenganya iki ngo nicyo atakoze yari gukora iki n'uwo mutwa w'igisirikare uwo ari kumutabara niba bafata abaturage bangana kuriya bakabagota iyo ntabwo ari leta njye ngomba kujya kuvuga aho mvuga ngo yangu reka da nta mukiriminari ku isi uriho urenze fuperi rero mpaka ibyo mvuga mbivugira ahangaha kumugaragariza uba riva
ntabwo niwegeza hari ibintu byinshi cyane nigiye kuri freedom y'abanyamerika kubahana yo mutubanye murasekurana ninde uzavuga amagambo meza arenzeho Kizito yavuze ninde uzaririmba neza ubumwe n'ubwiyunge ntiyabizi zese ose izindi vanje urimo amubwira ni ibiki ninde ninde uzahamiriza n'imigeri n'amaboko n'umutwe n'ikibuno nk'abamporiki wigura kuri FPR bikarangira nyine ikurangije ntago rero nzafata mu nyongo macinyi dahita bakinduye abantu bakinjira ni umunsi bakibakindura mbahaye ingero ebyiri Kizito yarifashe arabaririmbagira gute abatoza ubumwe n'ubwiyunge birangira bambora icyo arabyina arasekerwa agira gute izo ni ingero ebyiri z'abantu batandukanye mu mico n'imyifatire mbahaye kariya agatsiko k'abavantara rero nta kindi kintu nshobora kubabwira nibo bashimuta ntawaba murashimuta nibo bica ntawaba murica nibo banyaga ntawaba muranyaga ibindi ni ibiki njye mwavugiye ntimwahaza ntabwo ngiye kure rero nk'uko bisanzwe reka mbasezere nyine mbabwira ngo shira ubwoba tuve mu magambo badakomeza gutoratura mw'umwe ikindi ntukangure kwa ngo umubyara wanjye ngo mama wacu ngo mama ngo sogokuru n'andi bari hariya bari umuntu no ibyo ni ibintu tugomba kurengaho niba mushaka kubohora igihugu hari ibintu ugomba kwirengagiza kandi ubujeva yarambitse imbunda kubera ko umugore n'abana babatwaye nimubanze muhage mayonezi muhage pizza mugire gutege ndumva cyakora zaranduhiye ubundi tuve muri ibi twegure umuheto nta bintu byo kujya gufifika ngo ibyo ntibivuga no nimugure intwaro zitabonetse abantu amacumu n'imyambi tuzi kubikora twarabikoresheje aho kwicara uko nguko ngo hari ibindi bintu ngo hari ibindi filozofi ngo ibyo bintu byose ntacyo bivuze ibindi byo kubaho mwigura n'intore mwirirwa mugaragaza ko umwe muri abahutu beza b'abamodere hari ibintu ndeba nkavuga nti ubu bwoko sinzi ubwoko bwari bwo kwera njye sinzi iyo nakomotse sinzi utwondo mbumbwemo narabibabwiye kabone nubwo yaba ari Trump cyangwa Biden aje hano ni ukuri ku Imana sinapfukama narabibabwiye ko nshaka kubaho ndiho ntabwo nshaka kubaho mu bwoba bashobora kunjyana bangezamo amapingu ngatangira kuboroga ariko nabibabwiye ariko kandi sinzi ko nakwemera gukora ahubwo ngo njye amabyi waneye naryayo naneyegewe ati ntabwo bishoboka ntidushobora kurwanya bariya abantu tugijugumira tugifite ubwoba bwo kuvuga icyo dutekereza ntabwo ko azanyica ku mugaragaro kuri kigena natijya kuvuga ko nange ngomba kwivuna ku mugaragaro reka nsozere n'ubundi ndumva naringiye kujya kwa Kamanzi reka nsozere ubwo indirimbo mfite ikibazo cya mikoro igomba gukoresha indirimbo uruhande rw'indirimbo ariko habaye akabazo mu gihe mutayumvise neza rero ngomba guhita nyishyira hariya muri ntuzi muri komenti niho ngomba kubahereza kopi yayo kugira ngo abayishaka muzayicurange ibindi bihe ariko ibihe by'indirimbo nabyo ngiye kujya mbigabanya gato niba ari indirimbo bashyireho nzibashyireho kuri she n'abagomba kuzumva muzumve ubundi biganiro mbikore bitantwaye umwanya muremure murakoze rusigaye n'amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu mako mbasigiye aka karirimbo ka idamange generali idamange ubundi
ni gahera nanjye ndahita mfunga ikiganiro General.